maze nkubaze rukundo ntunkinga inyuma aho wumva ari yegaho ntuce kure wigorora kandi ahari oyihe ntumpisha amaso urabizi ejo mbeshye sinashyira kera urukundo nukumvana ku mitima ibiri bayumwe ngaho icyo mbwira nteye ubwoba se ese ndamutse nkubwiye ko ntazashaka vuba ariko kandi nkaba nshaka wowe nkagusaba yuko utegereza igihe nyacyo nkabanza nkiyubakamo ukuntu maze urungano rwawe rukagutanga yewe nawe urutabika bukumva wantegereza pepe nsubiza wantegereza pe cyane rwose ese ndamutse nk'ubu bibaye ngombwa k'ejo mbyuka nkakujya kure wenda igihugu cyantumye cyangwa nagiye guhiga uyu buzima nkagenda ntazi igihe nzagarukira kandi nkagenda nsezeye ntiwenda nzagaruka ugiye abagiye urabizi umubare agarutse rukundo wantegereza pepe nsubiza wantegereza pe icyo kiroroshye rwose nagutegereza rukundo uko ubireba simfite ariko kandi simbuze ngaho nkundira nkubaze ndamutse ejo nkennye nkatinda hari inshuti zanjye zikamvaho nkasigara ari ukubara ubukeye nta n'urwara rwo kwishima nsigaye ntunzwe n'abigenza rukundo waguma ukankunda nsubiza ese waguma ukankunda yego cyane rwose kandi humura nanakubera urwara nkagushima ese nk'ubu ngize nk'impanuka ariko ntibikabe uwo wakunze nkamugara simbe nkiri umwe wakunze uburanga ari ukugenda mpinyagara guseka nkingaho akaboko hamwe twajyaga bakatwakira mu b'imbere dusigaye tujyayo bakatubika mu b'inyuma rukundo waguma ukankunda nsubiza ese waguma ukankunda aya urangoye koko ese nk'ubu ngiye nkazimira ukambura taza aho nagiye n'icyanjyanye gusa nkaba naragiye nkubwiye ko nkukunda shenge imyaka ukabona ibaye indwi nta n'akanunu kaho nagiye yewe n'uwubajije akakubwira atashwi ese rukundo waguma ukankunda ukantegereza iteka utazi ko nzaza nsubiza oya ntuzansige rukundo nk'ubu ndamutse ncitswe nkakora umuntu mu gasozi sintegereze ko ejo uzabyumva ahandi nkaza nkaca bugufi nkemera icyaha ntinarahemutse cyane mbabarira kandi ntago nzongera nkagusaba kudacogora kunkunda rukundo waguma ukankunda cyane nk'uko byahoze ariko ndi no mu igeragezwa aho bigeze ansa nemere kubaza no oya rukundo ndamutse ndwariwe indege n'undi abahungu urabizi tugenda tugira menshi bikaba ngombwa ko kwa muganga umuti wanyu umuvumburwa ko ari iki nkabwira muganga nti nguyu uca iteka icyo yanzuye nanjye kuri ubwo ni uko rukundo wampa urwo ruhushya uwo munsi nkatanga ubwo butabazi oya rwose ese nk'ubu turamutse nyine nkabyitwaramo neza uranzi ni kumande regite nka nyuma y'ukwezi ukamenya ko byahuriye majerwa umuryango wawe urawuzi amahitamo ni abiri ni ukuyikuramo ubuzima bugakomeza cyangwa kwemera tukitwa ababyeyi ahabiho ubuzima nk'aheza tukajyana rukundo wahitamo urugamba cyangwa ese ndamutse nk'ubu mpigwa amahanga yose yazindukiye kumbona nkataha nkakwereka ukuri kwanjye nkagusaba kwihangana ngo mpikure ijambo banga ry'abampiga nkariguha ntukubaza aho ndi unyimana uti nawe warambuze rukundo wareka ukantanga cyangwa wankomeraho ibi bibazo byose ni iby'iki ko numva utangiye kuntera ubwoba ndamutse umugani wawe ko kuramutse rukundo ese ndamutse nk'ubeje ndwaje umubyeyi bikaba ngombwa ko ari njye ujya kumubaho imiti n'ibiribwa n'inge bireba imishinga uzi dufite ikadindira ureba simbe nkibasha gukoresha imisatsi irende rikimura injwi rubireba ngewe wakunze mbona ntaho naba nsigaye rukundo waguma ukankunda iby'imisatsi bireke erega kandi nanjye sindi ikimuga nagufasha tukamuvuza u Rwanda ruzira umwaga wa muswa maze rero ubwo wemeye icyaha indahiro y'ubumwe n'iyi nta rindi perereza ngaho bumva amaso utanga icyifuzo cyawe maze nusanga amatara yazimye ntumba zigikurikira ukunde twizihirwe hamwe iby'uru rugendo rurerure kuko nkurikije iby'amategeko ategeka abakundanye urw'ukuri nemeye nta gahati nta no guhuruza imbaga kirizo mbere urukundo rw'ubuzima tubana amayihishe we zuba ndebamo simpumbye amaso tukazabana iteka uko tubyemeye twembi nta kamere nta n'ivi hasi kandi dukurikije uko ikiganiro tugiranye kirangiye harahiye toka urukundo rwuzura ntirusese ubu noneho nshaka nakwisuka hanze ukamenya wese dore ntacyo ngikinga umuntu rukumbi tugiye kubana ubuzima bwose nsigaje ku isi maze uyu mwanzuro ntugukange ngo ugire ngo wenda dusoje urugamba urugo kuri twe ni nko kwambara ipeti naho inshingano urebye ni za zindi imihengeri nk'iyo uvuze izahoraho dore ni wowe ukunda kubimbwira uti niba urukundo ari nk'isukari iteka urwanga aba ari umunyu gusa nk'uko kirimanja risumba serengeti niko urukundo rwacu ruzahora ari rudasumbwa ngahigira hino dusengera icyo Mana y'abakundana
mana rukundo, rukundo rwakunze mbere, rukireka mpaka rushanje, rukisanzurira muri twe ngusenze ngirane. As our hearts yearn to wake beside one another, the bodies to unite into one soul, as we anticipate all the possibilities that the future holds, springing from left to right like a gazelle, we bring this prayer in humility. For as I fumble to answer all that I'm asked, I recognize I am but a weak person, as is he that my heart longs for. I fail to promise that our love on its own may be enough. I fail to predict where we will land, whether it's on rocky shores or sifted sand, our hearts unclenched as we sail on. Look at him. Ndi mu rukundo nawe mba meze nk'unyerera ku bicu hafi y'imirasire y'izuba, mbese naranyuzwe pe. Dear Lord, the prayers of two lovers are long and indeed as it should. Our lives, they are tainted with sins of the past. Our minds are hampered by that may happen, haunted by questions of whether we will stand the test of time, the distance, the pain. We wish for roses with no thorns, while the reality is they always come together. Yet we ask that we remove painful sting and life filled with strife. Ubu sinyitinya kujya hasi ukundi kuko ubu noneho mbonye uwo tuzahajyana. So we summon your wisdom to make our love grow. We kneel to your beauty in a prayer for love. We voice our needs warmly to place your hand on top of ours as we cross through where love and lust unite. Now, may this reach heavens and land on God's fingertips. Now, love, cherish me as God does you, and stop tainting me with that I have no answer for. This is the oath of us. This is the oath of lovers. I love you.